Ni umukino muri rusange iyo utsinzwe match ya derby, ntawavuga yuko ari byiza, ntabwo ari byiza rwose, kuko derby uko wayikina kose n'igihe wayikinira uba wifuza kuyitsinda, ariko nyine résultat ziterwa n'uburyo n'imyiteguro wakoze. Imyiteguro yacu nahamya neza yuko itari 100%, ko murabizi dufitemo muri staff umutoza mukuru n'umwungirije ni bashya, abakinnyi bari mu kibuga batandatu muri 11 bari bashyashya bataranamarana n'icyumweru, abatoza ubwabo nabo ntibaramarana ibyumweru birenze bibiri bitatu, bivuze ngo urebye kuri côté technique ibintu byinshi byari bishya. Dukina n'ikipe ikomeye, ikipe ifite imaranye igihe, yiteguye neza. Ntabwo rero résultat zabaye nziza. Umuntu yavuga yuko noneho gutsindwa n'ibitego byinshi hari aho byaciye intege, yaba abakinnyi, yaba abafana, ariko nyine umupira ni uko, football harimo gutsinda, gutsindwa, kunganya. Twagiye dushaka gutsinda ntibyakunda, kuko yari na match y'igikombe, urumva kunganya byo ntibyari birimo, havamo gutsindwa. Ubwo ni ukongera tukitegura neza match zisigaye. Umwaka uracyari muremure, dufitemo shampiyona, dufitemo igikombe cy'amahoro. Amasomo twakuyemo aradufasha kwiyubaka kugira ngo turebe ko twakwitwara neza mu marushanwa dufite imbere. Aho ngaho umuntu ahita yibaza ngo hari ibitagenze neza mubona mwakosora, hari n'amasomo meza mwigiyemo mubona mwabyaza umusaruro. Bivugeho byombi. Amasomo twigiyemo ni uko umuvuno waciwe ntabwo byari byoroheye umutoza, kubera ko abakinnyi, groupe utamaranye nayo igihe, kandi noneho igahita izamo élément nshyashya, byanze bikunze umutoza yakuyemo ibyo gukosora mu rwego rwo kugira ngo noneho twubake cohésion. Ikigaragara umuntu yashima ni uko icyo bita individualité cyangwa umuntu ku giti cye, dufitemo qualité nziza, dufitemo abakinnyi beza. Igisigaye ni ukureba uburyo abo bantu bahuza umukino. Nkaba mfite icyizere rero yuko rero niyo myitozo umutoza agiye gushyiramo imbaraga kugira ngo abantu bave muri umwe kuri umwe, ahubwo bajye muri rusange mu buryo bwo guhuza umukino. Amasomo rero ni uko ari ugukomeza kubaka iyo cohésion, iyo collectivité, yo guhuza umukino, ndetse ibyo byose bikanagendana no gutegura amamatch dufite muri asoza phase aller ya shampiyona. Ngira ngo murabizi, dufite match ya El Hilal muri weekend, tukagira hagati mu cyumweru gitaha match ya El Merreikh, tugasoreza muri weekend ikurikiye match ya Mukura. Ni match zikomeye. Mpamya neza yuko abatoza bagize igihe cyo gusuzuma umukino uko wagenze, bazareba amavideo kugira ngo turebe ko izo match tuzitwaramo neza. Dusubiye gato inyuma kuri match ya APR yarangiye, umufana warakaye ahari warakaye cyangwa wababaye ahari ntiwamutera ibuye, ni ubuhe butumwa wamugenera? Birumvikana harimo abo tuganira bakavuga ati: "Rwose turabyumva, ekipe irimo iriyubaka, ekipe mu bibazo tuvuyemo," ariko nanone ntibikuraho amarangamutima. Natwe ubwacu, nanjye nka perezida, byarambabaje gutsindwa. Nta muntu n'umwe wishimira gutsindwa, impamvu izo ari zose waba ufite. Rero icyo nababwira, nabakomeza, ubuyobozi burahari ngo turebe ibyuho byabayemo, turebe ibitagenze neza, tubyubake, tubikosore. Nababwira ngo nibagume hafi y'ikipe yabo. Iyi ekipe mubona, twese tubona, ni ekipe y'abaturage, ni ekipe y'abafana. Tudafite umufana ntacyo twaba dufite. Nta kintu kibi nko gutsindwa ugacika intege, ku buryo noneho naho wagakwiye guhaguruka ngo uzamuke uhera hasi. Ntiduhere hasi. Abafana, abakunzi bacu batubaye hafi match y'ejo bundi, nanabashimira cyane. Nko kuri match y'abakobwa mwarabibonye ko bari hafi, dutwara n'igikombe, abakobwa bacu bitwara neza, abahungu ntibyakunze, ariko niba tujya kure n'ibyo twateganyaga wenda gukosora no kubaka bishobora kutagenda neza, kuko tuzi imbaraga z'umufana. Iyi ekipe, amikoro ubu ngubu nka Rayon Sport ni uguhangana, ni uguhatana kugira ngo tubashe ubushobozi, kubona ubushobozi bwo guhemba, kubona ubushobozi bwo gukemura ibibazo bihari. Kuza kuri match rero, by'umwihariko duhere kuri match ya Al Hilal, ni imbaraga zikomeye, yaba mu buryo buri morale no mu buryo buri bwa finance. Ndagira ngo rero mbwire abafana bacu rwose, ndaba twese turababaye, ariko nanone kugwa bibaho, ikibi ni ukunanirwa guhaguruka. Nibaze batube hafi duhaguruke. Nk'uko babibonye, abakinnyi dufite ntabwo ari babi, umutoza dufite ni mwiza. Turagira ngo amakosa yabayemo tumuhe umwanya wo kuyakosora, ariko tumuri hafi, kuko kujya kure ntago byakongerera imbaraga cyangwa se hari icyo byafasha Rayon Sport nka ekipe. Batube hafi, turimo turatekereza icyerekezo kirekire cyagutse. Hari abantu bicara bakavuga bati wenda ubuyobozi mu gihe gitoya twari twizeye ibi ngibi, ariko bibuke yuko kubaka ntabwo ari mu mwanya mutoya, ukwezi kumwe. Ngira ngo twebwe nk'ubuyobozi tumaze ukwezi n'igice. Ntabwo waba wubatse ikipe, wubatse ibi byose abantu barimo kubona muri icyo gihe ngo uhite ubona umusaruro nk'uko tuwifuza, ariko nanone nta nubwo ari n'igihe gitoya cyo kuba wenda abantu batagira ibyo bakora. Ndagira ngo rero nsaba abakunzi ba Rayon Sport batube hafi, by'umwihariko abenshi bashoboka biyandikishe mu kanyenyeri, batange umusanzu wabo, batange inkunga yabo, kuko mu kanyenyeri 702 ibibazo bya mikoro dufite bashobora kudufasha kubikemura, ndetse bakazaza no kuri match. Mfite icyizere yuko kuri match ya weekend, ni match ikomeye ariko natwe turakomeye, tuzagerageza kugira ngo turebe ko ibyishimo ba Rayon batabonye kuri match ya APR babibona kuri iyi match dufite muri weekend no mu zindi match zizakurikira. Ubwo twagiye noneho ku makuru ari muri association, kuri match zikurikira. Hari impinduka kuri venue match ikurikiraho Rayon Sport igomba kwakira? Turi mu biganiro na Rwanda Premier League. Ubundi venue yari kuri iri kuri Stade Amahoro, ariko twasabaga yuko ijya kuri twari twasabye yuko yaba kuri Stade Pele Stadium kugira ngo bidufashe, cyane yuko murabizi management y'iriya stade na morale wenda iri hasi y'abafana muri iyi minsi, dushobora kutagira umusaruro nk'uwo twabona kuri Pele Stadium, cyane umuntu arebye dépenses zigenda mu myiteguro no mu kugira ngo match ibere kuri Stade Amahoro, ziba ziri hejuru cyane ugereranyije n'ibyinjiye. Binyuranye rero no kuba wenda kuri stade Pele Stadium ushobora usanga ibyinjiye n'ibyo wasohoye utagwa mu gihombo. Ubwo ni ibiganiro dukomeza na Rwanda Premier League kugira ngo turebe uburyo umupira waba kandi ugafasha mu buryo bwo kwiyubaka mu buryo bwa finance. Tugana ku musozo w'ikiganiro kigufi tugiranye, tubwire ku isoko ryo mu kwa mbere, Rayon Sport ubona yararyitwayemo ite? Ese ubundi ryarafunze? Mbere y'uko habaho inteko rusange yabaye ya federasiyo muri weekend ishize ku itariki 10, isoko ryari ryafunze, ko twinjiyemo abakinnyi batandatu mu myanya itandatu twari twemerewe. Abakinnyi bose batandatu mwarababonye muri match. Twumvaga twongeyemo abakinnyi batanu b'abanyamahanga n'Umunyarwanda umwe mu rwego rwo kuzana kongerera imbaraga ekipe yacu. Ariko amakuru meza ni uko muri assemblée générale hemejwe yuko imyanya tuzarekuramo abakinnyi nayo ubwayo twemerewe yuko umukinnyi wagiye ashobora kugira umusimbura. Tumaze kurekura abakinnyi babiri, ari Mohamed Sheri na Abdulaziz bakunze kwita Rivaldo. Murumva yuko twiyongereye imyanya ibiri dushobora kongeramo. Isoko rero ntirirafunga, kuko turebye ekipe dufite, ni ekipe ushobora kongeramo imyanya ibiri, itatu, tukaba dufite ekipe ishobora kudufasha guhangana muri ibi bikombe byombi dufite imbere yacu. Ku bijyanye n'abasohoka, hari abari bamaze icyumweru gishize badakora imyitozo, bo ibyabo bigeze he? Harimo abo twaganiriye, njya mwarabibonye, umukinnyi Rivaldo twarumvikanye bisoza neza. Twaganiriye n'umukinnyi Niyonzima Olivier Sef, ntabwo biragera ku musaruro twifuza, ariko nawe turi mu biganiro, ndetse n'umusore Pavel umuzamu turacyari mu biganiro, yemwe na musore Prince nawe twaraganiriye, biracyari mu biganiro, kuko nibo staff technique yari yatweretse yuko muri iki gihe dushobora kubatiza mu yandi ma ekipe, kuko bose tugifitanye amasezerano, cyangwa se tukaganira uburyo bagerageza amahirwe ahandi. Undi mukinnyi ni Adama. Adama yari intizanyo muri Rayon Sport, twaganiriye n'abashinzwe kumanaginga uburyo nawe yashakirwa ahandi bajya kugerageza amahirwe. Aba rero numva abo nibo bakinnyi uko ari batanu ku rwego rw'ibanze. Harimo abo umwe byarangiye, batatu biracyari mu biganiro, undi nawe ni procédure administration gusa. Nkaba numva abo ngabo turamutse tubarekuye bakajya kugerageza amahirwe, byatuma n'abaje tugira intégration yihuse ya ekipe. Kuri abo bashobora kongerwamo bijyanye n'itegeko FERWAFA yemeje, haragenderwa kuki? Mu expectations, arrivals zabo ziraba izihe? Biragenda gute? By'umwihariko nyuma yo kuganira na staff technique, ubu dukeneye kongeramo abakinnyi b'Abanyarwanda, kuko abakinnyi b'abanyamahanga turabafite. Hari abari muri forme barimo gukina, harimo abari mu burwayi baza nabo mu minsi ya vuba bazaba bagarutse. Rwose nta mukinnyi w'umunyamahanga twifuza kongeramo, kereka bibaye ya talent iri exceptionnel, uvuga ngo ku mwanya runaka uyu aje yarusha abahari. Abo Banyarwanda rero twifuza kongeramo ni imyanya ibiri staff technique yatugaragarije. Turimo turareba aho twabakura hano mu gihugu, cyangwa se n'abandi Banyarwanda bakina hanze y'igihugu bashobora kuza bakongera amaraso muri ekipe. Aha, ikibazo cya nyuma rero ni ubushobozi. Burya ni ikintu kiri interesting ku buzima bwa Rayon Sport, kumva uburyo murimo murema isoko n'akazi kenshi murimo mukora muri iki gihe gitoya. Ubushobozi burimo burava he? Ni iki wasaba abakunzi ba Rayon Sport dusoza? Ubushobozi ni ubuva mu ba Rayon rwose, nta konte dufiteho amafaranga abitse. Ubushobozi turabukura mu bafatanyabikorwa, by'umwihariko Skol turimo turaganira. Twari twayisabye kuduha inkunga idufasha kongera imbaraga. Skol nk'umufatanyabikorwa wacu w'imena wa mbere, mu biganiro ni uko bashobora kugira icyo batugenera mu kongeramo imbaraga mu birebana na recruitment z'abakinnyi, ndetse n'abandi bafatanyabikorwa, harimo bashyashya bamwe turimo kuganira ku buryo nabo baza tugafatanya, bakaba abafatanyabikorwa ba Rayon Sport, ariko nabyo biracyari ibiganiro. Amikoro tuyategereje hehe? Nta handi, ni ku ba Rayon. Dufite inzira abantu bashobora gucishamo inkunga. Dufite abantu hafi 28,000 bamaze kwiyandikisha muri *702. Abo bantu 28,000 ubwabo, buri muntu atanze amafaranga 2000, twaba dufite miliyoni 50 ako kanya. Ibibazo birebana n'isoko twaba tubikemuye. Ariko ubwo ntituvuze n'abandi batari muri abo ngabo, hafi ibihumbi dushaka gushyira muri système vuba aha ngaha birenga 200. Dufite abanyamuryango cyangwa se abakunzi ba Rayon Sport bari bariyandikishe muri umurenge mu kagari, dushaka nabo kuzana. Turatekereza ko iki cyumweru tubagezaho ubutumwa bubasaba nabo kwiyandikisha mu buryo bushya bwaje. Ubwoko bwa Gikundiro 702. Nkaba ntekereza ko abo bantu bangana gutyo ubwabo, buri wese kwigomwa amafaranga 500, 1000, 2000, buri wese uko abishoboye, biratwongerera ubushobozi. Nta yandi mikoro dufite wavuga ngo hari ahandi dukura. Abareyo barabizi uburyo tubayeho uretse muri bo. Ubwo rero nkaba mbashishikariza yuko bakwitabira iyo gahunda, bakitabira gutanga umusanzu binyuze muri ubwo buryo. Ni uburyo bwizewe, uvuga ngo amafaranga araza ahita agera kuri konti ya Rayon Sport, bityo bidufashe gukora ibikorwa bitandukanye byo kubaka ekipe itsinda. Dufite phase retour imbere yacu, turacyahatana rwose. Ntibumve yuko twavuye ku gikombe icyo ari cyo cyose, yaba icya shampiyona n'igikombe cy'Amahoro n'ibindi bikombe byose byaza imbere. Abakinnyi bacu nibamara kumenyerana, tumaze kugira ekipe iri hamwe, ikoranye igihe kinini, kitari na kinini cyane by the way, ko nta n'icyo dufite, mfite icyizere ko abareyo twongera kubaha ibyishimo bakwiriye.